Ngo nkukize ndakubura werekeye he? Yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe ko nagusatse ngo nkukize ndakubura werekeye he? Doruri imwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Kuri kamera muri wabona neza ni umusaza, bamwita Jean Baptiste. Umusore. Urumva ko kunyikira isoko nyine ngo ndi umusaza, ukagira ngo ni abantu bari kugenda, cyangwa ukagira ngo ni abantu bari kuvuza ingoma hejuru yawe. Rero ntabwo mbyizeye, reka mbanze nguhe amasegonda 30 banze uturageze Imana bitaza kudufatira aha ngaha. Oya, yego, waje utizeye, waje utizeye. Dusenge. Mwami Yesu wera, mwijimye koko ngo matagusumye, twemeza koko abanye natwe kuva mu ijoro ryakeye kugeza amasaha. Mwami, turagushimye. Mwami nyagwa ku ngoma, niyo mpamvu tuguhamagaye ngoma no kubane natwe. Tuhagamagaye ngo aka kanya uhagarika imvura nyagwa ku ngoma, tumanze turangize iki kiganiro. Mwami databuza, kigoyeseza icyubahiro. Mwami databuza, turigiye kuguhimbaza. Mwami, n'abandi bose, Mwami databuza, baguhimbaza nyagwa ku ngoma, kuko wavuze ko icyubahiro cyawe utazajya umwana w'umuntu, ahubwo Mwami databuza, icyubahiro ni icyawe. Ushyirwe hejuru, Mwami databuza. Guca bugufi, Mwami databuza, duciye bugufi imbere yawe. Mwami nyagwa ku ngoma, ushyirwe hejuru. Nizeye ko kumwe natwe kandi wahagaritse imvura iragwa, Mwami, ariko turangiza ikiganiro. Nizeye ko kumwe natwe kandi witega kutujya neza. Ibyo tugiye kuganira byose nibyo tugusaba, twize kubidukorera mu izina rya Yesu Kristo, turakoze. Jessica, nongere mbasuhuze, ndakeka ameze neza. Iyi ni Special TV PCA, nge ndi umuhungu wanyu, ni Emmy Twahirwa. Nongeye nagarutse uyu munsi kuko murabona neza, hano harakonje, ariko tugiye kubyaza umusaruro uyu munsi. Tuvuge noneho tuti kabaye kabaye. Kuri kamera muri wabona neza ni umusaza, bamwita Jean Baptiste. Umusore. Urumva ko kunyikira isoko nyine ngo ndi umusaza. Yes, nyamwa mwumvise neza, ni Nyarudindi rimaze kumenyera cyane, umusore uzi kubyina cyane mu Rwanda. Hari umuntu ukuyingayinga kubyina? Hari umuntu ukuyingayinga? Ni Roza Muhando muri Tanzania. Niwe muntu ukuyingayinga? Ariko nawe ndi kumusatira. Nawe uri kumusatira? Reka turebe ko ushobora kuba uri kumusatira. Uretse turatangira nyine wa muziki. Urabibona se? Wa muziki ndaza kuwubona. Yes, nyangwa Nyarudindi mwakunze ubuhamya bwiwe cyane, yagiye arakora ati njyewe barantanze igitambo, ndagenda gikuzimu, ariko no munsi ndashima Imana ko noneho ndimo n'ubuhanzi bwanjye burimo burajya imbere cyane. Nyarudindi, ikibazo cya mbere ndashaka kukubaza ni iki ngiki. Uze kuba gutanze kuzimu uyu munsi, ntago ubwo izina ryawe ricyanditseyo? Oya, bananze ibitambi kuzimu mu miryango y'iwacu wa papa avuka kera, ubuzima bwanjye bwose bwo kuzabaho babutanga ikuzimu. Noneho rero njyewe rero sinamenya uko byaje kugenda, nkomeza kugwingirira hasi, mbese nyine baranandoga mu nda ikibare, banandoga no mu muhogo singira ijwi, mbese nyine ibintu, mbese ubuzima bwanjye bwose baraburoga. Ubuzima bwawe bwose baraburoga. Nibwo rero byageze aho rero njya no kurererwa kwa mama wacu, bitewe n'ukuntu nari imeze nyine, ndakantu karapfa ejo narumagaye nk'urukwigumye. Buri wese mfite akada kageze rero, wese akampamagara ati Nyarudindiri karame, muzehe karame, kibirando karame, mbese n'andi mazina menshi. Ubu se ntago ubu ngubu ntago uvuga nyine ukiroze? Oya. Imana yanzanye nayo i Kigali. Imana yahise ibikuraho kuko yankuye muri iyo muryango y'abazimu. None se ubu ngubu Kigali ntago nta na rimwe umuzimu ugeze ugutera? Bajyaga babyohereza, ariko bikaza noneho nta mbaraga bifite, bikanda nta mbaraga bifite nk'uko naba ndi kumwe nabyo iyo ngiyo. Imana ikambwira ati senga, barabyohereje, nasenga Imana igakurikiza. Wumvaga bimeze bite? Biri kuza bikakunigagura, nkumva ibintu biranize, nkakorora n'ibyo ndebye byose nkabiruka, icyo ndi cyose nkakiruka. Bimaze kuza. Noneho rero byaza kuko nibereye ahantu muri kave hasi bigatigisa kave, ukumva nkabyumva. Ni imvura se igiye kugwa, ni inkuba iri gukubita, nkasohoka nkabura imvura, nawe ni ku zuba, nijoro nta kigo koma, nakwinjira mu nzu nkumva ngo bibibi, najya gusengera ahantu abantu bakahita babibona bakavuga ati bari kukoherereza ibintu by'imyuka mibi, noneho bigutigisa ahantu uba ukagira ngo ni abantu bari kugenda cyangwa ukagira ngo ni abantu bari kuvuza ingoma hejuru yawe. Rero ntabwo mbyizeye, reka mbanze nguha amasegonda 30 banze uturageze Imana bitaza kudufatira aha ngaha. Oya, yego waje utizeye, waje utizeye. Dusenge Mwami Yesu wera mu ijuru nyoko ngo matagusumye twemeza koko abanya natwe kuva mu ijuru rya kugeza amasaha. Mwami turagushimye Mwami nyagwa ku ngoma, niyo mpamvu tugwamaga ngoma no kubana natwe, twagamagaye ngo aka kanyo hagarika imvura nyagwa ku ngoma, tumanze turangize iki kiganiro Mwami Data uzakigweseza icyubahiro Mwami Data uza, turigiye kuguhimbaza Mwami n'abandi bose Mwami Data uza baguhimbaza nyagwa ku ngoma, kuko wavuze ko icyubahiro cyawe utazajya umwana w'umuntu, ahubwo Mwami Data uza icyubahiro ni cyawe, ushyirwe hejuru Mwami Data uza, guca bugufi Mwami Data uza, duciye bugufi imbere yawe Mwami nyagwa ku ngoma ushyirwe hejuru. Nizeye ko kumwe natwe kandi wahagaritse imvura iragwa Mwami, ariko turangize ikiganiro. Nizeye ko kumwe natwe kandi witega kutujya neza, ibyo tujye kugana byose nibyo tugusaba, twize kubidukorera mu izina rya Yesu Kristo turakoze, amen. Urakoze cyane kutugerageza Imana Nyirindindi. Yego. Gira ngo abantu benshi bagukunze mu ndirimbo zawe, uno munsi uri no star by the way. Cyane rwose nejo mu gitondo uvuga ngo waterese ngo abakobwa benshi. Yego nyine cyari igihe nyine nirukaga nyine naze n'ibyo ndimo nanjye. Naze ko bananze kuzima, ariko nageze na i Kigali Imana bari kumbwira ko bananze kuzima inkuyeyo ubuzima bwose, noneho ubwo nangere noneho n'ibihangano byanjye byagaragara. Wageze i Kigali ngo abakobwa batangira kugutereta. Iyo nira mu Mutara baranaretaga ariko ukabima. Nari mfite igikundiro ariko icyangiro njye nyifite mu miryango gusa. Ariko igikundiro gifite. Wabima gute? Naba bwakate ndabiyamye mu nshingukeho ntago mbakeneye. Ngo ati nagukunze nakwema nkakugura, ahubwo ati njye ndakwiyamye ariko. None ubu uyu munsi nyine ubu nanjye negereze uwanjye Imana igiye guhagurutsa w'umuzungu uzaturuka hanze muri Amerika yaba i Burayi, ariko azaba ari hanze azafata indege aze kureba Nyarudindiri, kuko Imana igiye kumusanga nyine ikamukomamo umutima, turiya niwe muzabana, genda umanze umufashe. Ese Nyarudindiri ko bazungu uzi Icyongereza? Ntacyo nzi ariko kubera Imana byose birashoboka imbere y'Imana, rega nta kinaniwe Uwiteka. Ntibiyifashe nayo nikigufata, yifate nk'inyembaraga nayo irakubera inyembaraga, kuko ize kunyuranya ubwenge bw'abantu bavuga ati ngo uko abantu batekereza niko Imana itekereza. Oya, Imana itekereza nk'Imana. Imana yambwiye ko igiye kumanza ikanyicaza mu nzu yanjye mu mujyi wa Kigali igendanye n'igihe cy'itegererezo. Haba hari ibimenyetso ngo imvura igiye kugwa habanza gukubita imirabyo n'inkuba byose, haba hari ikimenyetso umaze kubona? Agacundi kukabona. Agacundi kukabona neza cyane rwose. Ngo kagacumindiramo urayizi? Oya nayo nze ngiye menye ibyanjye. Ntabwo kumenya iby'abandi simbizi. Areba nyine hari ukuntu wenda gukurikirana nk'indirimbo z'isi. Ese nta nkutereta se barimo imitoma? Hari ubundi ukakubona ngo ndagukunda nzapfa ejo. Oya. Indirimbo yanjye tute koko mbwiza ukuri, njye nicyo kintu cyanjye. Yewe mukunzi wanjye wagiye hehe, ko nagushatse ngukize ndakubura werekeye he, yewe mukunzi wanjye wagiye hehe, ko nagushatse ngukize ndakubura werekeye he, dore imwiza mukunzi wanjye ukuri kuranezeza, uri mwiza mukunzi wanjye. Ukuri kuranezeza. Ndagukunda. Iyo byuze hari akantu ubonye neza rero ushobora kuba watereta umuntu bikagenda neza fresh. I love you. I love you. Uvuze ko iki? I love you, ndagukunda. Bigahita bicamo gutyo. Ubwo urumva nanjye kongeze ndi kugenda nkamenya. I love you. Reka mbaze nyine nkubaze akabazo kamwe. Uri kubona hano muri Kigali haba hari abana beza benshi kandi ugenda ubabona umunsi ku munsi. Bagenda bari abana beza. Nta bakobwa bajya propoza kuza kugusura mu rugo? Aya nta mukobwa mba nshaka ngo nsura si bike. Aga twambaye umubiri ni wewe nyine wikomeza ku mumana. Haba hari umunsi wigeze utana? Utana si biki? Ni kuvuga nyine hari ukuntu ubona mu ntego nyine ko akagombwa ko nyine yateshuka kubera ko ahuye n'ikigeragezo. Oya. Akabona nk'ikigeragezo cy'umukobwa. Oya. Teka bashakaga kugerageza kumfata ku ngufu ariko ntabwo babishoboye. Ariko hari uwo haye ku bushake. Aya. Ndacyari imanzi. Imanzi ya ubumanzi bwanjye mbuhagaze. Bazabumburwa n'uwo nzahagurutsa hanze. Iriya uriya Munyamerika. Cyane rwose niwe uzabumbura agaseke. Niwe uzabumbura agaseke. Ndevanga ngo urabeshya. Oya ntabwo mbese njye mvugisha ukuri ntabwo ajyanye ngo rero ngo nukujya ngo nwike akagenda akabesha ibyahehe n'ibyahehe. Oya njyewe ntabwo ari ugutwika njye mvugisha ukuri. Abakobwa ukunda kuvuga nyine ngo ukunda kuvuga ngo abakobwa bahinduka vuba, ese ntibyaba ari amabara cyane ubwo wenda hari uwo mwumvikanye neza akaza kuguhinduka. Ubu ngubu mumaze nko kwamamara by the way ntawe bashaka nko kukurya nk'amafaranga. Yego ntabwo navuga ngo yarampindutse nawe navuga ati wenda twaze kugira ute cyokoza hari n'utwe tujya gupanga ubukwe neza buri hafi nayo narasohora indirimbo Imana yamusanga yamuga turasa uwawe nanjye Imana irasanga ngo ati tuza mwana wanjye manze nguhe inzu yawe mu mujyi wa Kigali igendanye n'igihe cy'itegererezo. Iransanga ngo atari kuriya nubwo mwari muri giye gupanga n'ingajya. Ati niyo mpamvu ati mbisenye. Imana ibiragukijije gutyo. Irangwa ati nitegereza mwana wanjye manze ngo inzu yawe mu mujyi wa Kigali. By the way twatangiye uvuga uti njyewe umuntu ndimo nyingayinga byibuze kuba nabyina nkawe ni Roza Muhando. Ni mu Rwanda ho rwose. Twegere inyuma gato y'ubundi abakunzi bacu ba Special TV bakubone ko uyu mwanya ni uwawe. Uyu mwanya ni uwawe wo kugira ngo ubyerekane koko uri muramuyingayinga. Cyane bwo rwose ndi kumusatira ndi kugenda ku mavuta ye. Roza Muhando ndamukunda. Roza Muhando ndamukunda. Cyane rwose. Tuhashyiramo indirimbo yiwe turebe. Indirimbo yiwe? Ariko n'indirimbo ze n'ubishe uzi no kuzirimba. Ntabyo nzi. Gerageza twumve. Ntabyo nzi. Aho ugiye kutwereka niba urakoresha indirimbo yawe ntabwo mbeze reko dushaka kureba neza kuko gutambira Imana uri muyingayinga Roza Muhando. Ndakoresha ya indirimbo zanjye rero. Indirimbo zawe. None bakamera hariya bankoremo ibyuma byanjye. Ndashaka gusaba cameraman ashyireho kamera hariya ubundi ukureho ibyuma byawe ubundi hashye koko. Ibyuma byanjye. Ibyo ni ibyuma byawe byose? Cyane rwose. Yewe ndashaka kugira ngo nyine ndora ku twawe nge ndareba neza. Ibi byose ni ibyuma byawe. Ni ibyuma byanjye rwose. Biraha kamwe hano. Ko ufite ibyuma byinshi se? Byari byaza se. Uracyakomeje. Imana bakoremo mu amafaranga gusa kuko ndi gushaka kugura ikindi nk'iki ngiki. Gushaka iki ngiki uzajya ukimaza iki? Uzajya urakimaza iki nk'iki ngiki? Iki nacyo gifite akazi kubera ko ndi gushaka amafaranga namwe mubimfashemo nguri indi telefone ingana nk'iyi ngiyi. Ikonegitane n'ikiradiyo kizakingana nk'iki. Noneho mbe mfite mu muri kadi irimo hano n'indi iri muri yindi telefone, noneho ningera hano mu rusengero cyangwa mu biganiro. None ndebe ya ndirimbo imwe iri kuri telefone n'indi iri ku yindi. Ari indirimbo imwe byose mbihuriza hamwe. Noneho iki kikubita ku kabisa yitwa Muyize. Abo bagiye bankoreza indirimbo zimwe, urumva ni muri city eshatu nzengurutsemo. Twarabonye wambaye umukote uvuga ngo uri general. Nibyo nari nambaye n'ejo mu gitondo ndi kuri televiziyo Flash. General. Ariko Imana iyo kwemeza n'abantu. Nari nabyambara se buriya hari ibindi bigiye kuza birenza biriya. Mwebwe gusa mu nsengere. Tujye gusenga cyane. Nandi amafaranga nyine. Twagishyiramo indirimbo yo none. Bluetooth mode. Tugiye kuwuceka koko. Telefone ndayigufasha cyangwa nawe urayirambika hano? Ndayirambika. Yes, arimo arashaka umuzindaro, arashaka indirimbo yiwe neza cyane. Usengimana Baptiste Nyarugenge. Tugiye gutangira. Usengimana Baptiste Nyarugenge. Ukiri aho ngaho nshaka iyi ndirimbo watanga ngo wegukane. Usengimana Jean Gusa byose yahagarike. Noneho muri iyi ndirimbo natangaga ubuhamya. Muri iyi ndirimbo watangaga ubuhamya. Icara rwose. Indirimbo? Eh. Nyine Imana yaratinze arambwira ati: "Mwana wanjye yarankoreye, sinzagukoza isoni." Eh. Neza, tugenda urayikora. Cyane, Imana yimeje ubundi ku itariki, ku matariki ya harimo hagati z'ukwezi kwa cyenda, turi hafi gutangira uyu mwaka turimo. Ni iya vuba, ni iy'ijana na mirongo itandatu n'imwe, ariko niyo nahise nsohora nayo. Ariko Zambatisi cyangwa se n'indindiri niyo mazina turaza gukoresha cyane ko ni nayo yawe yose n'ayawe. Byose rwose, uko wamamaga rwose. kose. Reka kumenya, urumva bwa mbere ukora ikiganiro, bwira abantu baguhamagaye nka babiri message wumva utazibagirwa. Abantu Abo bamuhamagaye? Abantu baguhamagaye nyine nka babiri ba mbere bakubwiye izihe message? Bwa mbere ngitangira? Aho nyine utangira gukora ibiganiro, utangira kwamamara. Umuntu wamamagaye bwa mbere ni Zaburi Nshya. Zaburi Nshya baraje bansiga 20,000. Bwa kabiri ngerana ikiganiro abo bakorera, bampa 300,000. Uwo ni umusaruro umaze wakuye mu biganiro byawe. Ni mpita nsoramo izindi ndirimbo kuko ubu ngubu ngeze indirimbo umunani zisohotse hanze. Amatisi, dusoza noneho, nuhe butumwa usaba Abanyarwanda muri rusange? Njye ndashaka n'akandi kabazo k'amatsiko, ahantu usengera uyu munsi. Nsengera ku itorero Urwambukiro riri Karuruma, pasiteri wanjye ni Zerive. None se yakurokirise gute? Yakurokirise gute nyine kujyanayo? Mbese nagendaga njya gusengera hirya no hino, ansanga ahantu nari ndi, ahantu mu cyumba birirwamo, nawe yaje kubwiriza, aranganiza, turaganira. Nuko kuko nagenze nguka amatorero menshi imbarizwa aha, bamwe batangira kunyikundira, harimo abandi baranyicaza ngo: "Uririmba unyegera, nyegera, nyegera, icara." Nuko bagenda banyicaza gutyo, ndanda nzenguruka amatorero agera mu munani aho ngaho. Kuko njyewe nakuriye muri ADEPR, ADEPR nyivamo 2006, ni ADEPR yiri Nyagatare ku murenge, paruwasi ya Rukomo, umudugudu wa Ruyonza, kuko nari n'umucuranzi w'amagitari, mba umucuranzi ukubita ingoma. Noneho rero kuko natangiye guhanga indirimbo ya mbere mu mwaka wa 2001, noneho banyicaza gutyo. Umuntu agira amatsiko kutavuga ati: "Kumenya imyaka yawe ni ingahe?" 2001 niba wari umaze warahanga, kandi ubwo ngo washize imyaka 21 uhanga. Ubwo rero mfite imyaka 42. Natangiye guhanga mfite imyaka 31. Watangiye waba ufite imyaka 31 kandi watangiye muri bibiri none Na rimwe. Ubwo ni ukuvuga ngo rero imyaka yawe waba uyibeshye, ukaba ufite nk'imyaka nka 53 ukiri imanzi. Oya, nari mfite 21. Ufite imyaka 21. Basize imyaka, no, urumva basize imyaka myinshi mu mwaka wa 2001. Ntabwo ubyibuka neza. Ni kera, ariko njye icyo nzi ni uko ari mu mwaka wa 2001 nangira guhanga indirimbo ya mbere muri ADEPR, aho nasangiraga banyihagarika gutyo, baranyenga mbese, bakajya bangwa ngo: "Uzapfa ukubita ingoma uyihirime uyipfireho." Noneho muri uwo mwaka wa 2004 no mu rugo nabwo baranyihakana, bashiki banjye na mama. Bo, wakoze kutuganisa. Ni namwe, yasaba umugisha.